Nishimiye kuba hano mu bicumbi. Hari byinshi ntashobora kujya mvuga neza ariko ukajya unkosora. Oya nta cyumwe n'Imana. Nange ndakuramukije nguhaye ikaze. Yego. Imana y'i Rwanda ubara nawe n'abazadukurikira. Yego. Nagira ngo utangire rero utwibwira utubwire n'akazi ukora muri makeya. Uwuriwe ibyo ukora n'akazi kawe muri makeya uko gakorwa hano mu bicumbi by'ikigo cy'ubuzima cy'ikigo nyarwanda cy'ubuzima rushingiye ku muco. Nagira ngo nawe wari kutubwira igituma utubaza ibyo byose n'uwuriwe. Yego, njyewe nitwa Celestin Mutuyimana. Yego, nitwa Mutuyimana Celestin, hanyuma nkaba ndi umuganga wagize ibyitwa kuminuza mu bijyanye no kuvura ibikomere by'imitima. Yego, waminuje mu bijyanye no kuvura ibikomere by'imitima, hanyuma nza kugira umuhamagaro wo kwiyumvamo ko nkwiriye kuvura ibikomere by'umutima ariko nkoresheje nitaye cyane ku bimenyetso, kuko abantu bumva ibintu ndetse n'uko abantu bavura bashingiye ku muco wabo. Naje hano rero nk'umwe mu bantu bahagarariye navuga mu gihugu cyacu bafite ubunararibonye mu kuvura no kwita ku bantu bafite ibibazo by'ibikomere ariko n'ibindi binyuranye ariko bashingiye ku muco wabo. Nicyo cyanzanye. Urakoze cyane. Hanyuma bati ntuzana bigerageze ibintu ntashoboraga kumva, byarantunguye cyane kuko nsoza kaminuza mwimenyereza mwuga ryanjye rya mbere ndi mu bitaro by'indwara zo mu mutwe. Urabizi tugira imenyereza mwuga inshuro ebyiri, aho rero niho umurwayi wa mbere bampaye gukurikirana yari yarasaze. Abantu basigaye banga gukoresha gusara ariko niryo jambo sinzi kuritinya nabyo numva ari ikibazo. Yari yarasaze kubera kwica inyamanza no kwica inzoka, guca kuri kirazira, ibintu bitumvikanaga muri dosiye ye ko hari handitsemo nyine bya bindi twiga muri ayo mashuri mazanano, yuko ari halucination, ari delire, ni ukuvugaguzwa, ni ukuteshaguzwa, ni ukubona ibintu abandi batabona, kubona amashusho, sinzi uko babivuga. Yego. Ariko ndavuga ntise kuki abona ibi ntabona ibindi, kuki yumva ibi ntiyumva ibindi, kuki avuga inyamanza ntavuge ikindi kintu. Ntabwo byabaye se ubu, kuko mu Kinyarwanda nta rwiza na rugira inkuruzi. Ariko ku rundi ruhande agatima gakomaho ko kwibaza ngo ariko bya bintu mama yambwiraga burya birakora, ba bantu ni ndabahanga kurenza twebwe tuvuga ngo twarize. Yego. Dore ibyo yambwiraga biranakora koko, wa mundi byamushajije, hari umuntu byashajije hano. Binsubiza nanone kwa sogokuruza. Nakuze ndi umugirwa wa sogokuruza rutanga rw'amaboko nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda. Umugirwa ni ukuvuga uwatorejwe gutora ibintu ngo n'abazabitoza abandi azabifashemo abandi nk'umuhereza bitambo mu by'imandwa, ni n'ubupfumu. Hanyuma aza no kundagumura aho ubuze umuhini arayikubita hatangira we kugira ibibazo. Umunsi ukurikiyeho wumva ukuntu ibintu ari uruhurirane, barimo bahinga ngo inyamanza igwa mu isuka irapfa, urumva bibaye bugira kabiri. N'ibya mbere bitari byoroshye, agenda we rero atangira kwirukanka kurinda ajya mu bitaro, bamuha imiti byoroha hwama kumwe umuntu ajunjama. Ntabwo ndimo kwagisha abantu imiti y'indwara n'ibibazo byo mu mutwe kuko igira umumaro wayo, ariko nayo igira ingaruka zayo. Yego. Hanyuma rero kumwe yacitse intege yagize ati bati yorohewe, ariko rero hubwo imiti yamara kumushiramo nanone akongera akarenga, agenda agaruka na musaza amaze imyaka itatu n'igice mu bitaro. Ndabwira nti ibi bintu ngewe ngiye gukora ibyo sogokuruza yakoraga, ngiye gutegereza, ngiye kugira nte, kandi mbihuze n'ibyo nize ndebe ko niba nta kintu nakuramo. Yego. Ndebe ko uyu murwayi adakira. Ubundi si byo twiga by'abandi bagiye babitangiza babikuye. Nakubwira ngo nahuye n'abarwayi bameze gutya na gutya, ngira ukunuku biranga, nshingiye kuri ibi n'ibi mpuzahuje ibi n'ibi birakunda. Yego. Kuki twarokozwa ibyo byose, akaba ari byo tujya gukoresha iwacu, kandi natwe dushobora kugira uburyo bwacu bushingiye ku muco wacu. Yego.
ngira ni igitekerezo cyo gutangiza uburyo bushingiye ku muco w'u Rwanda mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe. Yego. Rwanda ni cancer psychotherapies cyangwa le psychotherapie basée sur la culture rwandaise mu gifaransa n'icyongereza. Yego. Hanyuma ndabigira birakunda mu gihe cy'amezi atatu namaze mu menyereza mu mwuga ryanjye rya mbere umurwayi wa mbere twakoranye yaramaze gukira. Ngenda nkurikirana n'abandi nibwo naje gukurikirana undi murwayi ihuye muri centre nakoreragamo yari yarasaze kubera kujya mu nzi itagangahuye. Inzi itagangahuye urabibona hano tubiherutse guhisha inzu irashya no kuvuga ko kimwe mu bituma umuntu agangahura inzu naje gusanga kwiyokira zira ihesti ikintu gikomeye kuko mu byihungabana urabaza ku by'ubuzima bwo mu mutwe nawe wize bakakubwira bati wijya kureba mumva utwite wijya kureba mumva umugore wawe atwite nawe mugabo kuko we mugabo ni muhura nawe ushobora kumuha ibyo byiyumviro by'umubabaro n'agahinda wagize bikazagera kuri wa mwana urumva ko muri kirazira haraturinda ibibazo bitaraba nyamara amadina je yaravuze ngo kuyeho kirazira ngo kirizi kuye kirazira ubwo abantu babonye agakiza kandi nibwo bagiye kurindimuka urumva ni ikibazo gikomeye hanyuma ngo nawe turamuvura arakira ariko we uko byari byagenze ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi nishimiye kuba hano mu bicumbi hari byinshi ntashobora kujya mvuga neza ariko ukajya nkosora oya nta cyumwe n'Imana nange ndakuramukije nguhaye ikaze yego Imana y'i Rwanda ubara nawe n'abazadukurikira yego nagira ngo utangire rero utwibwira utubwire n'akazi ukora muri makeya uriwe ibyo ukora n'akazi kawe muri makeya uko gakorwa hano mu bicumbi by'ikigo cy'ubuzima cy'ikigo nyarwanda cy'ubuzima rushingiye ku muco nagira ngo nawe wari kutubwira igituma tubaza ibyo byose n'uriwe yego ngewe nitwa Celestin Mutuyimana ndi Mutuyimana ahubwo wambwiye ko njya nkubwira yego nitwa Mutuyimana Celestin hanyuma nkaba ndi umuganga wagize ibyitwa kuminuza mu bijyanye no kuvura ibikomere by'imitima wagize ibyitwa kuminuza yego waminuje mu bijyanye no kuvura ibikomere by'imitima hanyuma nza kugira umuhamagaro wo kwiyumvamo ko nkwiriye kuvura ibikomere by'umutima ariko nkoresheje nitaye cyane ku bimenyetso kuko abantu bumva ibintu ndetse nuko abantu bavura bashingiye ku muco wabo naje hano rero nk'umwe mu bantu bahagarariye navuga mu gihugu cyacu bafite ubunararibonye mu kuvura no kwita ku bantu bafite ibibazo by'ibikomere ariko n'ibindi binyuranye ariko bashingiye ku muco wabo nicyo cyanzanye urakoze cyane uko bivuze nanjye ndi muganga rutanga rw'amaboko nyagasani marwa nkuru y'u Rwanda umushakashatsi n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco inzobere mu by'umuco amateka imboneza bitekerezo no buzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire akaba ari igihe batangije kandi nkaba n'umuyobozi mukuru w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco mudusanzemo hano mu bicumbi ikigo kigamije iterambere ry'igihugu rishingiye ku muco yego akaba ari ikigo cyaturutse mu bushakashatsi nakoze nsoza kaminuza kimwe nawe kugira ngo nari nk'imbere yawe umwaka umwe cyangwa hanyuma rero nkora ubushakashatsi kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe kureba icyo abanyarwanda bakoraga iyo umuntu yabaga yaciye kuri kirazira kureba icyo kirazira yabikora ku buzima bwo mu mutwe ariko bituruka kera ndi umwana mfite imyaka itanu ndi imfura iwacu turimo tubiba amasaka na mama mama ati mwigireyo imbuto itabagwaho ryabakenye ryabatera ubuvukasi no gupfukenyutse n'igihuriho ntugira amahirwe y'ubuzima hanyuma simbyumve ubusema unteye amasaka byantwarike jya gukora kujya wumva igirayo nanga kutumva
mubyeyi rera akagutwama kandi koko nawe ukabyumva ukigirayo ariko sinabaga nshizwe sinabaga nyuzwe igihe rero kiragera ariko ubwo ko nkura ndagenda mbaza abandi bana ngo ariko ngo kirazira kwicura utambaranye uko twite yarubyara wa mwana ugira ibyo utekereza ngo kirazira kwica inyamanza ngo kirazira kugira gutyo hanyuma bati ntuzana bigerageza ibintu ntashoboraga kumva byarantunguye cyane kuko nsoza kaminuza mwimenyereza mwuga ryanjye rya mbere ndi mu bitaro by'indwara zo mu mutwe urabizi tugira imenyereza mwuga inshuro ebyiri aho rero niho umurwayi wa mbere bampaye gukurikirana yari yarasaze abantu basigaye banga gukoresha gusara ariko niryo jambo sinzi kuritinya nabyo numva ari ikibazo yari yarasaze kubera kwica inyamanza no kwica inzoka guca kuri kirazira ibintu bitumvikanaga muri dosiye ye ko hari handitsemo nyine bya bindi twiga muri aya mashuri mazanano yuko ari hallucination ari delire ni ukuvuga guzwa ni ukutesha guzwa ni ukubona ibintu abandi batabona kubona amashusho sinzi uko babivuga yego ariko ndavuga ntise kuki abona ibintu ntabona ibintu kuki yumva ibintu ntiyumva ibintu kuki avuga inyamanza ntavuge ikindi kintu ntabwo byabaye so kuko mu kinyarwanda nta rwizana rugira inkuruzi ariko ku rundi ruhande agatima gakomaho ko kwibaza ngo ariko bya bintu mama yambwiraga buryo birakora babantu n'indabahanga kurenza twebwe tuvuga ngo twarize yego dore ibyo yambwiraga biranakora koko wa mundi byamushajije hari umuntu byashajije hano binsubiza nanone kwa sogokuruza nakuze ndi umugirwa wa sogokuruza rutanga rw'amaboko nyagasani imandwa nkuru y'u Rwanda umugirwa ni ukuvuga uwatorejwe gutora ibintu ngo n'abazabitoza abandi azabifashemo abandi nk'umuhereza bitambo mu by'imandwa ni n'ubupfumu hanyuma aza no kundaga uwo murage ariko igihe twakuriye ntabwo cyari igihe cyabyo sinabyitaho icyo gihe rero cyari igihe cyo kugira ngo bigarukeho babazimu batazima bari banzamutsemo mbona yuko ari nabo bampuje n'uwo murwayi kuko kise ntahuye n'undi murwayi kuko burya ntabwo ibintu bipfa kuba hanyuma ndavuga ntari kubi ibintu kuko sogokuruza yabivuraga ari umunyuzo uyu nguyu amaze imyaka itatu n'igice hano niyo yari amaze mbona abaganga bagiye bamukurikirana b'ibihangange bamwe banatwigishaga no muri kaminuza abo hanze y'igihugu n'abo mu Rwanda hanyuma gihe bose ndabishoboza iki kandi ndinyiga guhuma ubu ngubu aha nta n'inota na rimwe nzahakura ariko si wakwisunga umuzimu wa sogokuruza nkapfa kubigira uko yabigiraga nkareba ko bidakora ntangira kubibwira abantuzaga ndababwira nti nabonye ibintu bidasanzwe none ndumva agiye kubikora uko bidasanzwe mbibaciramo uko mbikubwiye bati ubwo wasaze n'amashagaga y'abastajeri abimenyereza umwuga nibagukubita abasazi byose biraza kugushiramo ntejwi ngiye kubigira n'urese ko sogokuruza yacanaga icyuko akabihagarika ko yatongeraga baje birukanka bagahwama abajunja bye bakamera neza abagira batabagwa nk'igicuri bigakira njye wabigira se nkareba ko nta namenye icyatumye niga ibi ngibi ariko mu bwana numvaga nziga nkaba umuganga Imana y'i Rwanda ishimwe ko naje no kuba umuganga ubwo ahangaha turanabwira ababyeyi gukurikirana icy'abana bumva bazaba cyo byanatumye muri iki kigo dutangiza gahunda yitwa ivumbura mpano mu muntu talent detection kuko tugize amahirwe umuntu wese akiga buri mwana akiga ibimurimo twagira ubushakashatsi bukomeye cyane twagira ubuvumbuzi bukomeye cyane bikaba byiza kurutaho bigiye bikorwa bishingiye ku muco w'abantu yego hanyuma ndangira kubigerageza ariko mbere yo kubigerageza iby'abashakashatsi kwikomeza kureba ngo nibyo cyangwa ntabwo ari byo nagombye kujya aho uwo murwayi avuka kureba koko nibyo bintu ari byo avuka igitwe hariya gusasamana njyayo nsanga koko nibyo abo mu miryango barabimbwira bati hano habaga inzoka haba inzoka abantu bagira mu by'imihango y'imigenzo cyangwa akaba ari n'intererano byo rero byari byo mu muryango noneho sinzi byamuhanzeho ihurudutse nko mu nkike ya hariya haruguru aho ubuze umuhini arayikubita hatangira we kugira ibibazo umunsi ukurikiyeho wumva ukuntu ibintu ari uruhurirane barimo bahinga ngo inyamanza igwa mu isuka
irapfa urumva bibaye ubugira kabiri ubugira kabiri ni bya mbere bitari byoroshye agenda we rera atangira kwirukanka kurinda ajya mu bitaro bamuha imiti byoroha hwama kumwe umuntu ajunjama ntabwo ndimo kwagisha abantu imiti y'indwara n'ibibazo byo mu mutwe kukwigira umumaro wayo ariko nayo igira ingaruka zayo yego hanyuma rero kumwe yacitse n'igihe yagize ati bati yorohewe ariko rero hubwo imiti yamara kumushiramo nanone akongera karenga agenda agaruka namusanze amaze imyaka 3 n'igice mu bitaro yabwiye nti ibi bintu giye ngiye gukora ibyo sokokuruza yakoraga ngiye gutereka ngiye kugira nte kandi bihuze n'ibyo nize ndebe ko niba nta kintu nakuramo yego ndebe ko uyu murwayi adakira ubundi se byo twiga byo by'abandi bagiye babitangiza babikuye akubwira ngo nahuye n'abarwayi bameze gutya na gutya ngira ukunuku biranga nshingiye kuri ibi n'ibi mpuzabuje ibi n'ibi birakunda kuki twarokozwe ibyo byose akaba ari byo tujye gukoresha iwacu kandi natwe dushobora kugira uburyo bwacu bushingiye ku muco wacu yego ngira n'igitekerezo cyo gutangiza uburyo bushingiye ku muco w'u Rwanda mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe yego Rwanda ni kacyo psychotherapies cyangwa le psychotherapie basée sur la culture rwandaise mu gifaransa n'icyongereza yego hanyuma ndabigira birakunda mu gihe cy'amezi 3 namaze mu menyereza mwuga ryanjye rya mbere umurwayi wa mbere twakoranye yaramaze gukira ngenda nkurikirana n'abandi nibwo naje gukurikirana undi murwayi ihuye muri centre nakoreragamo yitwa igiti cy'ubugingo yari yarasaze kubera kujya mu nzi itagangahuye Inzitaganga huyu burabibona hano tubiherutse guhisha inzu irashya no kuvuga ko kimwe mu bituma umuntu agangahura inzu nuko agiye kuyijyamo ari bwo bwa mbere yego nko kuyihesha umugisha nko kuyikuramo ibibi bishobora kuyijyamo abantu bashobora kuyiroga abantu bashobora kujya gute noneho inzu yahiye n'amahano n'ibyago biruta ibindi ikeneye kugangahurwa yego no mu kinyarwanda bakakubwira ngo kirazira ko umugore utwite areba inzu irimo gushya naje gusanga kwiyokirazira ihesti ikintu gikomeye kuko mu byihungabana urabaza ku by'ubuzima bwo mu mutwe nawe wize buriya umubyeyi yarebye ibintu biteye ubwoba kwa nange umushobora kureba aya mashusho nkagira ngo birimo biraba umva ndabyikanze tekereza uko bigenda ku mubyeyi utwite kandi yumvana n'umwana uri munda inkuru ubwo bushakashatsi kuri kirazira ubushakashatsi bwari buhari bwagaragazaga ko umwana yumva ibibera kuri nyina indi fite nk'amezana ngewe kuri kirazira nagaragaje n'umwuka ababyeyi baba barimo bajya guteranira bajya guhura uwo mwuka ugera ku mwana niyo mpamvu kirazira yo ikurinda utaranasama bakakubwira bati wijya kureba mumva utwite wijya kureba mumva umugore wawe atwite nawe mugabo kuko we mugabo ni muhura nawe ushobora kumuha ibyo byiyumviro by'umubabaro n'agahinda wagize bikazagera kuri wa mwana urumva ko muri kirazira haraturinda ibibazo bitaraba nyamara amadina je yaravuze ngo kuyeho kirazira ngo kirizi ikuye kirazira ubwo abantu babonye agakiza kandi nibwo bagiye kurinda imuka urumva ni ikibazo gikomeye hanyuma ngo nawe turamuvura arakira ariko we uko byari byagenze ni nyuma ya genocide hanyuma aza kujya mu nzu yitagangahuye we yari yararukotse ariko yaraturanye n'abantu bagira imigenzo mibi y'amarozi abantu baramubwira bati ariko bari abantu muturanye bashobora kuba hari ibyo bagiriye mu nzu yawe wayigangahuza undatereka ndasenga yari umugaturika nzajya nsoma rozari nzajya ngira gute nzajya niyambaza umubyeyi ntacyo nzaba ayinya nyuma y'amezi 3 agiye muri yanzu atagangahuye yari yamaze kwirukanka ku gasozi barambwira bati yewe uyu nawe n'uwawe ari muri bya bintu byawe bya kirazira bari barabigize ibyanjye uzamukurikirana urebe nawe mu gihe gito yaramaze gukira aho nawe makurikirana undi murwayi nawe wari warasaze kubera gupfusha umwana akubiswe n'inkuba itagira amazi ku manywa arimo ikina n'abandi aho mu mbuga noneho inkuba irakubita aho begukiye bagiye kurabasanga ni wa mwana yakubiswe bashaka rero kumuhamba no guterura umurambo we batagangahuje kirazira ntabwo bavuga ko inkuba yakubise bavuga ko umwami yarongoye icyo gihe rero ntabwo barira ahubwo bavuza impundu bakavuza ingoma abagangahuzi bakaza bakagangahura bamara kugangahura bakabona kujya guhamba ibitari ibyo ngibyo ya nkuba ihoriza igatera uti si ibyo bintu bivuze iki ntacyo bivuze ni ibishitani umuntu nakubitwa n'inkuba tuzamujyana kwa muganga y'inya ntabwo bikora uwo nawe rero turamukurikirana turamufasha
kandi aza gukira kugangahura birafasha mu buryo bw'intekerezo ariko biranafasha mu buryo bw'umwuka kuko ntushobora gusobanura uburyo imvura itarimo kugwa kuko ubundi tumenyere ko inkubi kubita imvura irimo kugwa hanyuma inkubi kaza gakubita abanyarwanda bafite icyo bita inkubi itagira amazi umuntu bakamuterereza inkuba ubwo nakubwiraga mu ncamake yego ubushakashatsi rero buza kurangira abarwayi bose sinabarangiza abo twakurikiranye yego ariko nanashatse n'abaganga b'inzobere nge ndababaza shaka abahanga mu by'umuco shaka inzobere n'abasaza n'abakecuru bakuru yego ndababaza si ibi bintu byahozeho byarakoraga bimeze bite bose baramimpamiriza hanyuma nanakorana na ministeri ifite umuco mu nshingano ni y'ubuzima kuko nabihuzaga byombi urumva nari umuganga ariko nkora mu buryo bw'umuco bakira ubushakashatsi barabushima babuha n'ibyete byo kubushima nsoza ubwo bushakashatsi rero ndavuga nti ingorane turimo kugira zose ziraturuka yuko abantu bataye umuco wabo bagati soko bavomagamo ibisubizo ko mu muco w'u Rwanda nta buganga butagira ubugangahuzi nta bisare bitagira amasubyo nta maroza atagira ikirogora nta kuzinga kutagira kuzingura nta buganga butagira ubugangahuzi nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo iyo dushingiye ku muco wacu ibibazo bizahoraho ariko nituva ku isoko y'ibisubizo ari wo muco wacu tuzasigara hehe ndavuga nti rero hakenewe ikigo kigisha abantu kubaho ubuzima bushingiye ku muco wabo bagashaka ibisubizo bashingiye ku muco wabo bagashaka iterambere rishingiye ku muco wabo ni na nyuma ya genocide noneho ikigo rero kirashimwa ariko nsanga ibyo narokomanze cyangwa ibyo nasabye ko byakorwa mu bushakashatsi n'ibindi bitabura bizi nawe wakoze ubushakashatsi bavuga ngo hazakorwa ibi hakorwa ibi ariko birangira nta gikozwe ababisoma ntawe ubishyira mu gaciro nuko ndavuga nti ariko nyiri umupfu ni ujya hanuka iki kigo nkuye kugitangiza niko rero ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco cyatangijwe tukaba tugira ibintu byinshi bitandukanye kwigisha umuco w'u Rwanda ubu namwe mwaje kwiga n'abadukurikira kandi ndanagushimira ko mu bushakashatsi bwawe nawe uvuga utereka ntekereze ku by'umuco ubwo ni ukuvuga yuko aho twagereje uzasubukura cyangwa ushyireho nawe umusanzu wawe hanyuma ubushakashatsi bushingiye ku muco mu nzira y'ubushakashatsi bushingiye ku bikorwa kuko n'ubu bushakashatsi kiba ari igikorwa kandi tukazagira icyo dukuramo ubushakashatsi bushingiye ku bikorwa kuko nka 2020 twavumbuye ko yanzu ya Kinyarwanda y'ibwami yashushanyaga ku Rwanda rinda indi samirwamo indi byara ubuzima butazima bukabona bugakwira hose turavuga tuti none uyu murage utuzimane abantu basigare bavuga ngo nibyo mu rukari nibyo mu rukari gusa inzu z'ibwami ariko batazi icyo byari bivuze ninde se ugishaka kubaka cyakigonyi gifite icyo kivuze ese iyo twubatse maparamane iyo twubatse za konoshi iyo twubatse za shato z'uburyo butandukanye uko abantu babikopera mu mico mvamahanga biba bivuze iki ko mu kinyarwanda ikintu cyose bakoraga cyabaga gifite icyo kivuze nibwo twubatse iriya nzu ya kinyarwanda rero iriya ngoro biherutse kugira ibyago irashya ariko turayubaka tuyishyira no hejuru cyane kugira ngo twerekane ko kinyarwanda ikwiye kwererezwa ntizime kandi ko nu buriya iriya nzu urumva uko imeze ari uruziga bivuga umugore utwite umuryango wayo ninde byara ubuzima rero Rwanda ni ubuzima bubyara ubundi bubyara ubundi bubyara ubundi ubuzima abantu bakanumva icyo kubaka urugo bivuze niyo mpamvu ubona imbariro hano kubera yuko iriya nzu ya Kinyarwanda ivuze kubana k'umugabo n'umugore umugabo n'umugore batandukanye ntibakwiye kumva yuko babikoze uko biboneye ngo ntitwabyumvikanyeho birangiriye aho ngaho mu Kinyarwanda ni ugusenya u Rwanda gutandukana k'umugabo n'umugore ni ugusenya u Rwanda icyo bintu urumva iyo bitakaje ubutakaje ikintu gikomeye ariko Imana y'u Rwanda izadufasha buriya tuzongera kubaka izaduha uburyo ibyo natangaga urugero rw'ubushakashatsi bushingiye ku bikorwa kimwe n'icyo gihe navuraga abo barwayi kandi ndi mwimenyereza mwuga hanyuma n'ubuvuzi bushingiye ku muco yego urumva ubuvuzi twize buriya ikintu cyose kiriho gishingiye ku muco ariko ikibazo ibyo dukoresha bishingiye ku muco wacu ubu wowe wambaye ko gapira ikoboyi inkweto nziza ariko se bishingiye ku muco wacu cyakoza ufite amasaro ku kuboko ayo ashingiye ku muco wacu ibindi se ni inganda z'ahandi kuko se twe tutari dufite inganda niyo mpamvu rero kenshi mubona nambaye ibi kuko kuva hasi kugera hejuru rutangarwamo bukura sanga ari inganda z'ikinyarwanda iyi mpuzu nambaye niyo narongoranye ikomwa n'abanyarwanda ukuvuga ko mu gihe cyo kwambara bishakiye umwambaro
ku by'umurimbo mfite imiringa y'imirinda ni n'imirinda ifite iby'indinda kuko ifite imizigo yayo kuba nyambaye niba utanemera ibyo mu buryo bw'umwuka birandema mu buryo bw'intekerezo kuko nzi ko birinda yego no kuvuga yuko niba ari inkoni y'ubutware nkoresha mu mihango yanjye n'imigenzo niba ari imitsindo nambaye niba urumva niba ari izinkweto zikoze mu ruhu rw'imondo imondo nizo zimandwa bifite icyo bivuze ariko no kwiyambika ndiyambitse none si inganda zacu kukizizima kuki umunsi abantu batagihanga inganda zishingiye ku muco wabo ukumva yuko niba ugiye no gukora imyambaro uzagira made in Rwanda ariko uteranyije ibitambaro biva mu bushinwa cyangwa n'ahandi imahanga ntabwo ari iby'i Rwanda urumva abantu baba bagenda basubira inyuma ntibujye kubona rero ubu nawe waraminuje ugera hejuru ugasanga umuntu arinze agira impamyabushobozi z'ikirenga za PhD za profesora n'ibiki uko babyita turabikurikirana ariko noneho ugasanga ntacyo amariye umuryango nyabantu arimo yego aracyarokozwa iby'abandi bakoze bavuze bagize noneho we ariko ugasanga nta kintu cy'umwimerere afite abakurambere bacu barahangaga bakagira umwimerere tukagira ubukerarugendo bushingiye ku muco tukagira gahunda y'imurikamuco nyarwanda rihoraho tukagira byinshi byo kwerekana ko umuntu yishakamo ibisubizo awari hano ushobora kuhaba igihe kinini udasohotse kandi bihari bikagutunga yego ibyo kurya byawe bikakubera imiti n'imiti yawe ikakubera ibyo kurya yego nibyo mu ncamake navuga ku kigo ndagushimiye cyane muganga rutanga rw'amaboko ku ncamake ijyanye na n'ikigo ndetse naho wakuye umuhamagaro ndetse n'uburyo wafashije abantu navuga wafashije ukinafasha ariko abantu benshi banigiraho nk'umwe wo kureberaho mu bantu bafite bateza imbere umuco yaba mu gufasha yaba mu gusobanukirwa yabo no mukumva rero nanjye nkuko wabivugaga nagize amahirwe yo kuvugana n'umuntu ufite nahashizehe afite ahahurira n'ubumenyi bwa siyanse zisanzwe nkaba rero nigisha muri kaminuza ya Zurika ETH Zurika ariko noneho nkaba nanavura mu Busuwisi ariko nkaba nanavura ibikomere ariko nkabona ko mu byo twize ntabwo ibyanditse mu bitabo by'abahanga bakomoka muri Amerika n'abakomoka Burayi ntabwo byose ariko biboneka mu barwayi tubona hano ibyo tubona mu barwayi tubona hano hari biba ari umwihariko wabo noneho nk'umwihariko wanjye wo gukurikirana abantu bahuye n'ihungabana nawe nzi ko hari abujya wakira abujya wakira wowe bahuye n'ihungabana baba barahuye n'irihe hungabana mbo ndagenda ntanga ingero yego nkuko navuze ko ari ubushakashatsi bushingiye ku bikorwa yego tufate nko kuri abo ngabo yego ibyo bintu wabyita ihungabana ariko se koko niryo urumva mu kigerwanda bifite ukundi byitwa yego kuko uwo murwayi ikintu yambwiye nabwo nakikubwiye ariko cyanditse mu gitabo cy'ubushakashatsi bwanjye nacyo ubundi cyarahiye ariko gihe cyanditse ndacyari ngira amahirwe rero muri kaminuza nzasanga kikirimo yego igitabo cyitwa The Impact of Kirazira on Mental Health in Rwandan Culture Ethnopsychiatric Approach kuvuga icyo kirazira yabikora ku buzima bwo mu mutwe yego ubirebeye mu nzira y'umuco w'u Rwanda yego ukoresheje uburyo busuzuma bugakingira bukavura indwara n'ibibazo byo mu mutwe ariko bushingiye ku mico y'abantu ibyo bita ethnopsychiatry yego hanyuma byatangijwe n'abitwa ba Georges Duvreux ba Tobin Nathan n'abandi bamaze kubona yuko ibyo by'iburayi budakora yego buriya wowe uravuga ngo ntibiboneka ibyo by'iburayi ntibiboneka kenshi mu barwayi bacu ariko ndakubwira ngo ntibikora ntabwo bikora niba binakora bifite aho bigarukira hato cyane ariko ntibikora ngo hayi urugero kuri abo barwayi bose urumva wasangaga muri dosiye y'umurwayi handitsemo yuko ateshaguzwa avugaguzwa abona ibintu abandi batabona amashusho ngo kubona amashusho yego ibyo byose uzabisanga muri za DSM yego uzabisanga mu bitabo dusuzumiramo indwara n'ibibazo byo mu mutwe ugasoma ukavuga ubwo uyu murwayi afite ibintu yibarwaye atya nkubwo ngendeye kuri ibyo naye namaze kuvuga ko ari depression yabarwaye yego bamwe bita gahinda gakabije yego abandi bita gahinda k'inkubirane karenze urugero ngene byisa gahoma munwa ibyo nahuye nabyo nagahoma munwa amagambo yashize ivuga nkubwo gahoma munwa se wakasobanura uti nta n'icyongereza cyakwabona nta n'igifaransa ariko mu kinyarwanda umuntu akubwira ati ibyo nahuye nabyo nagahoma munwa amagambo yashize ivuga
singifite icyo mbivugaho. Yes. Ibyo bintu siyo tugiye kubivura nk'abavura indwara zo mu mutwe, tubivura gute? Yego. Uramubwira se ngo bimbwire kandi akubwire ko aragahoma mu batagifite uburyo bwo kubivuga. Yes. Hanyuma ndakurikirana ariko arambwira aterega muganga icyo wamfasha ni kimwe. Anyongorera. Yego. Nuko wamfasha nkava ahantu. Ahantu ni hehe kugira ngo mpinyuze ko atataye umutwe, ko atarimo kuvanga ibintu, ko atarimo guhakana ko arwaye. Ahantu ni mu bitaro by'indwara zo mu mutwe nawe urabizi. Yego. Waje ute se naje ndwaye ariko ibyo ndwaye ntibyakirira. Ni biki? Nishe inyamanza. Nishe inzoka. Ati nishe inyamanza, nishe inzoka. Anyongorera. Ati ibyo bintu uko bizi byakirira. Anyongorera. Yego. Muganga ngirira impuhwe wowe umfashe mva ahantu kuko abandi basaka ko mpaguma. Aho yashakaga kujya nihe naje gukurikirana nsanga ni mu bavuzi ba Gihanga. Ah, aba bantu rero buryo tubatandukanye n'ubuvuzi bw'umwimerere. Yego. Habwo icyo twajyaga gukora, twajyaga gufata ibi bitaro byacu tukabihuza na wa mwimerere. Yego. Twajyaga gufata ubuvuzi bwacu tukabuhuza na wa mwimerere. Ngize amahirwe gye rero narabyize mfite n'umurage wabyo. Wabihuza nkareba. Urumva urwo ni urugero rumwe. Yego. Kandi koko nza gusanga nibyo. Ubwo se uwo muntu wavuga ngo yahungabanye, niba yanahungabanye se kimuhungabanyije ntigifite impamvu. Urumva se bihuye na bya bindi usoma muri DSM. Diagnostic statistical manual mbese igitabo ngenderwaho kikwerekana ngo caha ubwo umuntu afite ibimenyetso arwaye ibi abga aribyo nagaribyo hanyuma urundi rugero naguhaye nubwo rwagiye mu nzu itagangahuye ari uwacitse kwicuma yego umuntu akaba yavuga ati ubu ngubu nibyanyuzemo muri genocide niki ariko urumva ntabwo byari ibindi ihungabana rituruka kuri genocide naryo ni irindi nabwo ndaza kukubwira ko naryo ridashobora kuvurwa ngo rikire bikunde abantu badashingiye ku muco wabo ndaza kuguha urugero rw'umurwayi twakoranye ikiganiro mu buryo bw'ubushakashatsi anemera ko kijya hanze mu mashusho anagaragara uzabibona wenda banabyifashisha yego uwe yararwaye imihango idakira amaze ni nyuma yuko ntagije ikigonyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco amaze imyaka ngira ngo ni 2 n'igice ari mu mihango idakira nta bitaro atari yarageze nk'imwe mu ngaruka buretse uraza kubyumva nta bitaro atari yaragezemo yivuze abajinekologe bose baramurebye birananirana ajya mu baganga b'indwara zo mu mutwe birananirana bamusubiza mu bajinekologe n'abandi bavura iby'umubiri hanyuma ati rero amavuriro yose nayo narayazengurutse niwe uzumva mu karango k'ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco amavuriro yose nayo narayazengurutse nuko ngarutse mu by'iwacu nisanga nkize icyago nari mfite nungu noneho ati rero nari ngeze ahantu njya kwa muganga bakambwira ngo cya gitanda cyawe ngikiriye bari baramumenye bakantera amaraso kuko yaravaga amaraso akamushiramo akikubita hasi agatubwenge rero nza gukurikirana nsanga iyo mihango idakira haraho yaturutse muri genocide yafashwe ku ngufu ari umukobwa w'umwangavu aza no gukura ibintu byo gushaka byaramuvuyemo kurumva yatinye abagabo hanyuma nyuma ariko aza gushaka uko bahenda ubwo bagira gute nyuma ashatse umugabo ntibabonana bamara icyumweru bamara bibiri nyuma ariko barahendahenda n'imiryango baza kubonana aho babonaniye nyuma y'igihe atangira kurwara umugongo udakira yewe tubonane ndwaye umugongo yewe tugira icyo tugeraho ndwaye umutwe uraza yewe ibyo bimenyetso byose utumva bibyara ikindi igihe intekerezo zibabarira mu mubiri hanyuma atangira kugenda imihango idakira mugisobanura cyanjye gishya cy'umuntu nsoza ubushakashatsi bwa kaminuza nagaragaje umuntu mwinda atandukanye mu bugira kabiri biri muri kiriya kirango ni nacyo abantu babona hano cy'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco umuntu mwinda atandukanye mu bugira kabiri bwa mbere na ubwa kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka intekerezo n'umubiri nizo ziriya UIU umwuka intekerezo n'umubiri umwuka spirit intekerezo so cyangwa mind hanyuma umubiri body iyo umugaba n'umwakozweho umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho kujya kuvura umuntu gusa ngo nuko afite imihango idakira kamuha imiti yo muri ginekoloji nuko afite umugongo ugakora za masaje ukagira ute ntago bikora ukeneye kumenya aho ibyo bintu byaturutse kuko hari igihe hari intekerezo ziba zivugira mu mubiri cyangwa ari umwuka urimo uvugira mu mubiri niba ari ibitongerano
niba ari ibihuherano niba ari byo bamuterereje niba ari imihango n'imigenzo runaka yarenzeho ibyo byose wowe ubirebera inyuma kandi kuri twe umubiri twagaragaje ko ari nk'ikibaho cyiyandika ingorane n'ibibazo tugira ariko handi n'ibituruka muri nyirizina yacu cyangwa mu mwuka cyangwa ni mu ntekerezo bwa kabiri umuntu urinda atandukanywa n'umuco we umuco w'u Rwanda nagaragaje ko bakiye kugira ngo bitatu by'ingenzi Imana inka n'ingoma ibyo hanini nabyo dusuzumiraho twebwe muri icyo gisobanura harimo ibyo dusuzumiraho birahagije kugira ngo umenye umuntu ibyo bitabo ntabwo ntibijyamo yewe rutangarwa amaboko sivuga ko bitagize umumaro byatumye gusa mbonaho nkwiye kureba aho nkwiye kwitaho kuruta handi byatumye naguka kurutaho yego byatumye ngaruka ku isoko mbona ibikora n'ibidakora hanyuma nza gusanga rero niza ntekerezo zababariraga mu mubiri ngo byibuze zigaragaza ikimenyetso gifatika cyatuma atongera kubonana n'umugabo kuko umugabo yaba akunda kubonana n'umugore kose ntabwo yajya kubonana nawe ari mu mihango idakira aho arava noneho yanikubise hasi byarangiye biramurinda kubonana n'umugabo kuko bimwibutsa bya bindi aho wenda harazamo ibintu bijya guhura n'ibyo twize ariko uburyo byavurwaga ntabwo byageraga ku isoko hanyuma rero aza kuza iwacu mu kigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco urumva yazengurutse ahantu hose aho batari ko n'ubundi ntaho ntageze reka njye n'ukuri uyu mupfumu ndebe kumva yanize n'ibyo ngibyo ndebe ko hari icyo yamfasha haraza uzibonera wakubwira uko twamuvuye atuko yamvuye ngo akoresha imbaraga y'ijambo ijambo rirarema kinyarwanda bagutuka ineza ikakubaho bagutuka iki kuvuga rero ngo ni counseling ngo ni ubujyanama ngo ni ibiganiro aya ibiganiro ntago bivura ubujyanama nyine umuntu yakugira inama ariko inama ntiyakuvura hakenewe ikindi kintu abanyarwanda bakitaga imitongero akagutuka ikintu kikakubaho ikiza cyangwa ikibi noneho rero nibyo ni psychotherapy imbaraga y'ijambo ijambo birenze kuvuga rero ngo ni ubujyanama birenze kuvuga ngo ni ibiganiro ngo mfite ibiganiro na muganga ibiganiro biba ku murenge cyangwa ku kagari abantu nabwo babigiyemo babahasi ngo si ibyo bintu urumva bizakiza umuntu ko n'ijambo ribikanwa n'amakuru runaka nuko rero akavuga ati muganga yakoresheje imbaraga y'ijambo ariko ni ugutongera ni imitongero ati nuko akanankoraho imbaraga yo gukoraho burya irakiza noneho ati nuko none ubundi narakize nukuri koko ngira ngo nta n'ukwezi kwashize ya mihango irahagarara umugongo udakira urahagarara umutwe udakira urahagarara birakira ubwo urishakiramo ibimenyetso nk'umushakashatsi yego urundi rugero ngiye kuguha we dufite amahirwe ari hano yego ni umwana w'umukobwa ndamwita umwana ariko ubu yabaye mukuru kuko ni n'umwarimu n'umushakashatsi muri kaminuza yego icyo gihe namuvuye yari ari mu mashuri yisumbuye ariko nawe namuvuye ngira ngo atari we wabishatse ko ni umuryango we wabanje kwivuza ise aza kuraguriza ibyo yaragurizaga hanyuma birakunda umuryango bimera neza bamuvuza rero kuko yagiraga ibintu byo kugwa bimeze nk'igicuri kuko nyine niko twabyize dufite ingorane baganga bagenzi banjye turi kumwe ari iyo babwira ni umuganga ari uyu ni umuganga n'umushakashatsi n'umwarimu muri kaminuza nimureke kurebera abantu ku bimenyetso ahubwo murebe icyateye ibyo bimenyetso murebe umuntu mu mwuka we murebe umuntu mu ntekerezo ze murebe umuntu mubone kureba mu mubiri murebe umuntu mu mateka ye murebe umuntu mu muco we ibitari byo ngibyo ntabwo bikunda ibyo udashoboye ubihaba bishoboye bizatuma umuntu avurwa uko yakabaye wese akire mu mizi ibitari byo ntabwo bikunda hanyuma rero akagwa nk'igicuri nacyo bagipima bakakibura kugeza ubwo bamujyanye buvuzi bw'indwara zo mu mutwe anyura muri eje electroencephalogram kugira ngo barebe ko hari dutsi tw'ubwonko tudakora neza niko nabivuga dutwara amashanyarazi atwara ubutumwa mu mutwe ntabyo babonye anyura mu byuma bitandukanye bamuha imiti ibyiza yaje kumbwira ko imwe atayifataga nongere mbivuge ntabwo ndimo kubuza abarwayi gufata imiti ariko wibuke ko iyo ufashe imiti nanone idahuye n'uburwayi urwaye bikugiraho ingaruka niyo urwaye ubwo burwayi nabwo ntibibura ingaruka zabyo ntaswe noneho iyo ubwo burwayi atari bwo mu mizi hanyuma nyuma rero baza kumuzana unamenye ko yagwaga igihe runaka gihoraho kuko yaje kunyibutsa ko ngo yagwaga mu kwezi kwa 11 gusa ikindi gihe ntabwo wibaza ibyo bintu ibyo aribyo rega hari izindi mbaraga zo mu buryo bw'umwuka baje kuraguza rero nibwo nabwiye ntari kuba ibi bintu ni ibitongerana turi umwana bafite ibintu bamutongera barashaka kumubuza ibinibi bamubuza amashuri ye bamubuza iki bamubuza iterambere kuko ari we wajyaga kuzazamura umuryango n'iki reka tuzagira ibinibi
dukora ibi nibi dukora imihango n'imigenzo duterekere tugire gute turabigira ndivuka ko nagiye ubu dutamba igitambo cy'umuterekero nawe araza tumva ibyo ari byo nyuma y'igihe gitoya ategereza ngo mundi mwaka bizaba n'ubu ngubu uraza kumubona n'igikumi cyiza cyane nta kibazo na kimwe byongeye kujya nibwo yavuze ati muganga ariko bya bintu birakora burya ndabona bya bintu bikora araza kubikwibwirira ubwo rero wowe nk'umushakashatsi uzabona ibyo ushaka mu kuko hari ibyo ureba ugasanga nta nakanyenyeretso bifite ku byo twagiye twiga yego nubwo wagiye ubivugamo byinshi ku buryo nshobora kugira ibyo mbona ariko nagira ngo nkubaze abarwayi bakugeraho urumva abo tuvura dukurikije ibitabo baravuga bati ibi dufite byitwa trauma ibi dufite byitwa PTSD ndetse n'abaganga dufite kugeza uyu munsi post traumatic stress disorder abandi bati ibi byitwa depressions kubera yatewe n'ibyo yanyuzemo ariko se koko abantu wakira i Rwanda baza bavuga ko bafite trauma baza bavuga ko bafite nahuye nawe nari natangiye kumutwerera ibitari byo yego bo baza bavuga iki arwaye depression yego cyangwa kagahinda gakabije yego tukagerageza ibi n'abantu barimo no gukora bakora kintu cyo kihinduranya amagambo translation indimi nibabireke kuko biriya bintu ntibihuye ni nayo mpamvu bakubwira ngo to translate it losingly mbese guhindura ikintu ukagishyira mu rundi rurimi ariko urimo gutakaza umwimerere wayo yego mwita umwanya hari ibintu byacu dufite mu kinyarwanda mubari byo mugenderaho nkuko n'abandi bagendeye ku byiwabo nimushaka guhuza indimi muzabihuze hanyuma ariko dufite indimi zacu dufite umurage wacu dufite nk'urugero urumva arakubwiye ati ibyo nakoze ntibibaho ntago byakirira ntibibaho ni ibiki mu kinyarwanda byitwa amahano ku kinyamanza ni amahano kirazira abayumva ari amahano itaganga huye ni amahano kwica iyo nzoka ni amahano kirazira kwica iyo nzoka hari n'abatazi ko kwica inzoka kizira bati ni ibishitani n'ubundi yo gapfa ni biki ariko oya inzoka muhuriye ku rugendo nta mugenzi wica undi inzoka yo mu nzu ni umugenzi ushaka icumbi uramuziza iki mucumbikire ariko abakuyeho ibyo ngibyo ejo bundi bazanye ibindi batabatutsi n'inzoka batangira guhuza ibintu n'ibindi kandi byoroha kwica abatutsi nk'aho abantu bakorera imana umurimo kuko bamaze no kwigisha bibiliya ivuga ko inzoka ari shitani twebwe mu kinyarwanda inzoka ntabwo ari shitani ni ukuvuga ko ikintu ushobora kukigira ukundi kuntu kikazaba ukundi kuntu yego ni naho navuze ngo mbere y'uko jenoside ikorerwa abantu ibanza gukorerwa umuco mu bantu wumvise uwo nguwo wundi wari ufite imihango idakira nawe wavuga ngo ni ihungabana rituruka kuri jenoside ariko se nuko atahuye n'abaganga b'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe barahuye ariko ntacyo bamumariye kugeza ahuye n'umuganga gupfumura kurenga ibigaragara ukagera mu bitagaragara noneho akamushakira insinzi ishingiye ku muco yego bigahita byikora urumva rero uwo wa mbere ni amahano uwa kabiri sinzi uko nabyita kuko arakubwira ibimenyetso kubwira umutwe udakira kubwira imihango idakira akubwire ibiki n'ibiki ubwo wowe nk'umuganga niwe uza kwimenyera ibyo ari byo undi araza kubwira ati ikintu kiramfata kikaza kikanyura ikintu indwara yitwa ikintu muri diagnosis wize ntabwo ikintu kibamo nyamara ikintu kirakomeye mu kinyarwanda ikintu kiba n'utuntu ikintu kikaba ibintu ati ikintu kiraza kikantekura nkumva kiranyahuranyije ikintu kikaza kikanyasa umutima nkumva rwose ikintu kikantwara ubwenge nkumva utuntu turajagata mu mutwe nkumva utuntu turantondagira mu mubiri urumva azi no kugitondagura ibintu bikajagata ibintu biraza bikarara bigenda hejuru y'amabati ikintu sinzi nkorera amafaranga ariko sinzi ibintu biyantwara ibintu ikintu sibyo azakubwira inyatsi wowe umubwira uti wowe ubwo nuko udakora management neza nuko ujye ugira ikayi wandikamo ibyinjira n'ibisohoka ntujye ujya ku isoko ujye wandika ibyo ukeneye we kugenda ugura buri kantu kose ujye ko mbigira se njyewe nize n'ibyo hari umugabo umerutse kuvura arambwira ati njyewe navuganye n'injishi yanjye ubwo ni umugore we noneho ndavuga ngo fungura dokima muri excel muri mashini dore warabyize hanyuma tujye twandika ibyinjira n'ibisohoka kandi noneho tunabanze twandike ibyo tuzagura mu kwezi kugira ngo hatazagira ikidutungura nkorera umushahara akorera undi ntitumenye aho igiye
sinzi ibintu biyadutwara ibyo uzabyita iki ngaho ujyamo nk'umu psychologue umukorere guidance ngo ngiye gukora guidance ngo ejye ubyandika ngo hanyuma numara kubyandika ngo wongere usubire inyuma urebe ko wabyanditse neza ngo izo terapura zizi ntabwo bikora kugeza igihe umunyarwanda akubwiye ati hari ibikwamburira kandi koko ugasanga birahari hari imigenzi n'iyi wanyuranyije nayo kandi koko ugasanga birahari nugira utyo ukagira utyo ukagira utyo ugaterekera uzatekana naho ubundi byawe bimeze nk'ikibindi cyuzuye amazi ariko kidateretse ku rugata kizabura gite kumeneka kandi amagara araseseka ntayo yego wabisubije neza cyane ndiko turi kwegera umusozo nagera ngo wabivuze nubundi ibyo ukorera abarwayi nubundi natwe ubukorera ni umuco kuko ntabyo mpimba yego ntabyo uhimba ni ugukora ya mihango n'imigenzo n'imiziririzo yego mfundi kubwo bushakashatsi naravuze ngo utagira imihango yego ntagira ibyahanga yego uburumva uri muri umuntu wanjye mu by'amashuri ariko uragenda ukagira no kubindi yego ntabwo wahanga ikintu ngo kigiraho gifatika muri ubu buhanga n'ubu kintu ubumenyi twiga udashingiye ku muco wawe ntabyo uzagira yego uzahura uri igihindugembe ubufite iyo doktora ubufite profesora ubufite iki ariko nta kintu ufite kihari yego nagira ngo ubwire utagira imigenzo ntagira kwagenza noneho ndavuga ntise ko mwaretse imigenzo kandi bibagenza ari uruhuri amaherezo muzagenza mute utagira ibyo yigendereza ziririza ntagira ibyo yigendereza yego nagira ngo ubwire abantu badukurikiye ubabwire na kuvuga nka list y'ibikorwa urutonde rw'ibintu ukora uvoma mu muco uvura hari ushobora kuvuga uti guterekera kuraguza yego nibyo bibanza yego ariko kuraguza uragenda udusobanurira yego noneho tuze kugendana yego wowe ube umupfumu mu byo twize yego umu psychologue clinicien hanyuma jyewe ndaba umupfumu mu by'umurage yego uze kumbwira ahantu bitandukaniye keretse ko bimwe bireremba kuko byibwe mu bindi gusa bikavomwa amaho ngaho yego mu kinyarwanda tubyita kubaza yego mu cyongereza cyangwa mu gifaransa muri psychology babyita ngo psychotherapy no ariko kujya kusanga ngo ngone faire une demande yego sibyo yego faire une demande appointment kubaza senyine si ukubaza ndebera ni biki bintera uyu mutwe udakira simpfumurira ndeberaho ntabona gupfumura umupfumu none se ubwo umupfumu bibaye ibishitani bite kandi numva bifite umumaro yego hanyuma kuraguza rero no gusuzuma ariko byimbitse bipfumura bikagera mu mizi bikamenya aho ibintu byaturutse hanyuma wamara kumenya ibyo ari byo rero ubukoze diagnostic yes kwemeza ngo indwara ni iyi ngiyi ubonye ikibazo mu mizi ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka noneho ugatangira rero gutanga insinzi ni imiti nk'uko umuganga akwandikira imiti yego niba ari umuterekero niba ari imitsindo runaka azajya gukoresha niba ari imihamuro guhamura ibyo uhamura byo werekezaho ngo bigutsindire ibintu runaka niba ari imihango runaka azakorerwa nk'uwo muterekero nk'uko kubandwa komatanywa n'Imana n'abazimu bawe imizi yawe nibyo ngibyo hanyuma rero niba ari imiti y'ibifatika yego nayo ukayimuha ariko ntibirangiriraho ikajyana n'imitongero kuko nta miti itagira imitongero ngo bushakashatsi abavuzi bagihanga bambwiye ibintu sogokuruza yajya agakora ntazi ibyo ari byo ngo nta muti utagira umutongero niyo mpamvu bavuga ngo si igiti buti si inkoni bukoni si baba bubaba si miringa buringa si imisatsi busatsi si iki buki ni icyo nk'ikirimo ni ibyo nk'ibirimo si igiti igiti cyumvira umupfumu urumva harimo na poezi yego urwo rujyano rw'ibyo bintu uko bije mu ntondeke nziza nabyo ubwabyo biravura yego si igiti buti igiti cyumvira umupfumu wapfumuye akagishyiramo ibirimo yego hanyuma rero iyo bimaze gukorwa bityo niho tuvuga ngo nta buganga butagira ubuganga buzima basogokuruza nta maruza atagira ikirogoro nta bisare bitagira amasubu nta joro ridacya nta kuzinga kutagira kuzingura nta maruza atagira ikirogora nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo tubifite mu mabara makuru y'u Rwanda umweru n'umukara yego ubona aha ngaha
Yego. Amabara makuru y'u Rwanda nayavumbuye muri 2012 ariko sije wayaremye yarasanzwe ariho. Yego. Ndashaka ko unsobanurira ibintu bine uvuze kuragura. Yego. Kuragura. Guterekera kubandwa. Hanyuma no gutongera. Nka bimwe mu bintu. Kuraguza. Yego. Kuraguza. Ndagurira, ndengurira ibyarengeyeho ntabona. Yego. Nsobanurira, ninsobanurira. Turimo turakina umupira. Umupira urarenze. Yego. Turawubuze. Yego. Ubuzima tugeranye n'ubwo umupira. Hari igihe ubuzima buba burimo kurengana umuntu. Mhm. Ndengurira ubuzima burimo burandengana amanzaganya. Okay. Burarengera ntabona. Mhm. Ibyanjye birimo biramfana amanzaganya. Yego. Igiye hehe. Yego. Ko nkora nk'abandi ko ntaremya. Yego. Ko nivuza sinkire ko ntaho ntageze. Ndengurira ibintu birimo birandengana. Nyobora. Kuragura nibyo ngibyo. Ukurengura ibyarengeye aho umuntu atabona. Noneho wowe wahawe iyo mpano yo kubirengura biturutse ku Mana ikurimo ari nayo yera Imana yeze niyo mpamvu bavuga Imana yeze kundagu yego no kuvuga ya Mana izi byose ikamenya yaho byarengeye dore ngibi ikabinyuza mu mupfumu ikabiguha dore ibyawe bimeze bitya nabite dore biraterwa nibi nibu zagira utya n'utya bizagenda bitya ko nokuraguza yego cyakabere kwisuzumisha ariko birenze kwisuzumisha impitamo rero kuraguza kubaza hanyuma guterekera gutereka era biva kunshinga gutereka era ira kugirira gutegurira undi muntu ninde nabazimo bacu batazima nabakurambere bacu baba ndi bishe ngo ni bishitani ni bishenze sinibaza ukuntu umuntu ajya guterekera gura hamuna Izaki na Yakobo nabande bande abatagatifu muri ibi by'ubushakashatsi ukajya kwirirwa guterekera bazuga muri Fred bande bose twarabasomye tugira gute ibyabo turabikoresha za psychanalyse biki byose biranga ariko dufite ibyacu bifite uko bikora. Nabyo no mu bushakashatsi buryo abantu baba baterekera. Coating se ni cyo gukotinga umushakashatsi wakubanjije so kumuterekera. Kumuzirikana. Waterekera yabihwanye. Ngende aterekera so gukuruza. Ni urumva nibyo ngenderaho ibyo so gukuruza. Nabandi bakurambere bacu batazima. Hari nibindi bifite uko biturema. Urumva mu nyubako ndimo ndaterekera inyubako zacu. Nubuhanga bahanze bifite icyo bivuze ni uguterekera erega nta udaterekera iyo wambaye akugapira ubuterekera uraterekera nde iyo wambaye ikobo ubuterekera uraterekera nde iyo wambaye izunkweto ubuterekera uraterekera nde iyo urya umuceri wa ntuzu ubuterekera uraterekera nde ari kuri imbuto nkuru z'u Rwanda nabwo ubuterekera uraterekera nde nta udaterekera ahubwo abantu baterekera abandi rero iyo duterekera tugaterekera mu muriro umuriro ni ikimenyetso cy'urumuri ni ikimenyetso cy'imbaraga ubakurambere bacu bazimo bacu batazima mutubera urumuri ni mwakire tugasomaho ndaza kuguha wenda nk'aka video ndimo nterekera kuko ntabwo twahanga umuterekero ariko harahuza mbona ndimo nterekera yego ibyo tugira hano biba ari ukuri yego nta binyoma tugira ntitwahanga umuterekero urabizi warabinsabye mu bushakashatsi ndakubwira nti muri iyi minsi nta murwayi dufite ndi guterekereza ariko rero uzabonaho ndimo nterekera igitambo cy'umuterekera bambaza ngo baterekera batiduruye umwana afite imyaka 5 Rwanda ruhare n'imbuto nyagasani tuzereze mu muganura dushigishwe bose bakurambere bacu bazimo bacu batizimo bazimo dutsindira akabe gutsindira ibihindu gutsindira ibisahindu gutsindira ibyubu Imana ivanjye horana. Ndangarwa mu ruhangura indangarwa mu gitutu tuzumutse
tugasoma turasoma iki kuri ya mazi ya masaka n'imbuto nkuru noneho tugashyira muri wa muri tugashyira hasa kuko bahambye muri bwa butaka n'imizi iri iyo dutera urubuto ntiturutaba rukabora nimuntu aba ntimuzagire ngo nzaba ngiye reka da nibwo nzaba ngiye kumera nimpfa ntimuzari muzaba murizwe n'iki batera imbuto se barira burya nzaba ntewe nk'urubuto nzaba ngiye kwera ahubwo nisanzure mwisanzure muzaba murizwe n'iki noneho rero tutibakurambere bacu bazima bacu batazima nimwakire dore imbuto ni yanyu n'ubundi twe ntituriho nimwe muriho muri twebwe ngibi byanyu nimukomeze murindi byanyu nimwakire mutubere urumuri mutubere n'imbaraga ubwo urumva kandi yuzi ko ufite abakurambere b'intwari kuko nta uterekera ibigwari nabyo urabihuti nimutuze mugumiyo mwe kugira undi mwongera kwihangwamo tutazongera kugira ikindi kigwari upfuye adasize ubuzima ahambishwe ikara ni ikintu kidafite ubuzima dore nta buzima wagaragaje ko ufite urijyane wenyine utazagira undi ugarukiramo nawe akazagenda nta buzima asize bizatuma abantu bariho bikomeramo nabo estime dusoa hanyuma bitume babaho barambye kuko bazi ko bari no kumiza ikomeye ngo ndimo ndahuza iby'umwuka n'ibyo mu ntekerezo ibi bintu nutabishyigikira mu buryo bwo mu mwuka kuko utashyikira wahonye ugomba kubishyigikira mu buryo bw'intekerezo n'ibirema abantu mu kwikomeramo no mu mateka yabo kumva ko birakora ushobora kumbwira uburyo umuntu bamuha amazi ngo yavomwe hehe ubu rero abantu basigaye baza no gutwara ikibeho ariko nuko yitiriwe umuzimu w'ishyanga kandi yari abazimu bacu batazima simbizi hanyuma rero ibyacu by'umwimerere w'abakurambere bacu ukambwira ngo ntabwo biza gukora yes niba ari na hypnose nituyikore mu buryo bushingiye ku muco wacu hanyuma nimwakire rero dusangire mutubere urumuri mutubere n'imbaraga kandi koko se ntibatumurikira iyo udafite urumuri ugenda mu mwijima yes mutubere imbaraga kuko umuriro ni ikimenyetso cy'imbaraga hanyuma icyo nicyo bita guterekera tugaterekera rero no ku murinzi dore n'ikiriya giti nicyo kirinda abacu n'ibya umurinzi kiriya sinzi ko bashobora kukibona ni ukuvuga ngo yego turaza kugifata nicyo kirinda abacu n'ibyacu urumva nuko cyitwa izina ubwaryo inyabarasanya ni ndasanira ntabwo ari ukomora ibikomere gusa ni na ndasanira dore ngiye kurasana undasanira inyabarasanya igakora kuri belief mu buryo bw'umwuka no mu ntekerezo kandi abarwanye batyo byarabafashije iyi nzu ya kinyarwanda nakubwiraga umukuru ataha Kigali Convention Center yaravuze ati iyi ni ya nzu yacu twakuriyemo ariko yubatswe mu buryo bugezweho iryo ni ryo terambere rishingiye ku muco iyi migongo abakuru barumva aho biganisha imigongo ni yandi byara ibyo byaturemye abandi ngo ni imigongo ntabwo ari byo ni imigongo ibyo byose ni uguterekera no kwiyambaza iyo tubyiyambaje rero nk'inzobere mu by'imitekerereze tubibitangaza cyane ntubona ko rutanga rw'amaboko se nabaye umuhanga nkirinyiga guhuma yego urwego dutangiriraho kwiga agenewe namaze guhanga iby'abandi bahanga muri za profesora na za PhD cyane rwose ntabwo mbikeneye kubandwa rero biva ku nshinga kubanda komatanywa komatana kubanda komatanya gufatanya mu buryo budafatanuka komatanywa abandi rero ni twebwe abazima n'abazimu bacu batazima igiti n'imizi yacu gikuye ku mizi cyakumva tugira ibyo twa mindfulness harabwo waba wumva bifitanye isano no kubandwa nkurikije kuvuga komatanya uko umuntu aba atekereza erega umuhango ni umuhango ntabwo ubyiyumvisha byo urabigirirwa bikaba nk'uko umuntu ataguha uburozi ngo bubure kukwica ngo nuko ufite kwizera cyangwa ubyiyumvisha nta yoga wakora nta meditasiyo wakora ngo umuntu naguha aside ntikwice biragoranye naguha amarozi ntibigufate n'ibindi niko bikiza ubyemera utabyemera birakora naguhaye ingero zaba abarwayi twagiye dukurikirana wenda bo batanabyemera ariko ababyeyi babo bakabijyamo kandi bigakora niko n'umuroza kuroga bikagira kubandwa rero ni umuhango ntabwo ari byo wiyumvisha wa muhango ukagira ibyo ukuremamo gira inama aba baganga rero bari kuvura abafite ibikomere by'umutima bahuye nabyo bakora iki nanjye ngiye kuba umujyanama inama iramara iki nibijye bamenye nibamenye bazigira inama ubwabo
Yego. Ntabwo yewe nize ubujyanama sije no kugira abantu inama. Umuntu rega yigira inama ubundi. Umuntu w'umutima yigira inama. Nibije bamenye. Ubuse ntibamenye. Wese ko hari ibyo wamenye. Ukamenya yuko hari ubushakashatsi wakoze ukamenya ko hari nibyo ugomba kujya kureba mu muco wawe. Ufite umwihariko. Yego. Nta nama ukwiye kugira umuntu. Ahubwo igisha umuntu. Kuko abantu barahonye. Abantu babwira ko bazi kandi batazi. Niyo nama wajya kuyimuha ikagupfana ubusa. Yani inama zawe ntazo nkeneye. Ariko nama arakwiga. Akamenya. Akamenya ko ntajya ahagazeho. Akamenya ko yibwiraga ko azi kandi ntacyo azi. Azajya kumenya. Nama arakumenya rero azaba kubaho. Ikiriho rero gitanga icyo gifite. Yego nagira ngo ngushimire muganga rutanga rw'amaboko kuri uyu mwanya waduhaye tukaba twizera neza ko umusanzu utanze muri ubu bushakashatsi ariko ndetse n'icyigisho haye yaba ari ababyiruka yaba ari abari kwiga yaba ari abari kuminuza yaba ari abari kuvura n'abandi bazadukurikira ko kizagera akamaro nanjye ndagushimiye cyane ku musanzu wawe mu bushakashatsi mu Rwanda umuno mu Rwanda rw'iyo ukaburiye ari kugatekereza ku byiwanyu ugashaka ko bisakara bikagira kure cyane tuzakomeza gufatanya mu buryo bwose bushoboka nabadukurikiye n'abazakurikira ibi ngibi ndabashimiye cyane Imana y'u Rwanda ihorana murakoze cyane ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu nta ushidikanya ku muco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda aricyo uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda aricyo iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo uburo amasaka isogi n'inzuzi kurikira ibyigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yaba ameze kose bibi biryano bibi bitegano bibi bitongerano bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenda oya ni ukuri namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo ariko ubundi muzima rwose amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu byiwacu nisanga nkizi cyago nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera ubuvuzi twatangije n'ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo mu mwuka we mu mubiri we abameze neza ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere nawe ubwe kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka intekerezo n'umubiri iyo umugabane umwe wakozweho umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi nta bisare bitagira amasubyo nta joro ridacya nta maroza atagira ikirogora nta kuzinga kutagira kuzingura nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda umweru n'umukara ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco muganga rutanga rw'amaboko uyu akaba ari inzobere mu muco amateka imbonezabitekerezo hariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda bagarure ubuntu muri bo ufata umwanzuro umucyarumurage twazigiwe na